Wow, ibyishimo ni byose, akanyamuneza ni kenshi cyane kuri Vestine ndetse na Dorcas. Ni ku nshuro ya kabiri bakoze igitaramo muri Canada, aho ku nshuro ya mbere bakoreye igitaramo muri Vancouver, hanyuma ku nshuro ya kabiri bakaba bakoreye igitaramo muri Regina. Abantu bitabiriye ku buryo bwiza, ku kigero cyiza gishimishije. Hanyuma Vestine na Dorcas nabo bagira gutya, barabaririmbira ku rwego rwo hejuru, ibyishimo birabarenga. Imana yigaragaje cyane bikomeye cyane, ariko iyo witegereje neza ubona ko ibitaramo bindi bisigaye nabyo bizagenda neza cyane kurushaho. Nukuri byari umugoroba ukomeye, byari umugoroba udasanzwe. Ndagira ngo tubane muri iyi nkuru turebere hamwe uko iki gitaramo cyagenze, ndetse turagaruke kudushya twaranze uyu munsi udasanzwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 umwaka ni 2025 nibwo igitaramo cya kabiri cya Vestine ndetse na Dorcas cyabaye. Ndagira ngo tubane rero, ngo wayikaze kuri Admount New. Yes, nyemerera nongere ngusuhuze, nkwifurize ibihe byiza, nkwifurize kugubwa neza cyane aho uri hose, waba uri mu Rwanda hanze yarwo. Nukuri ndagusuhuje cyane, ndaguhobeye, wumve ko nguhobeye, kandi nkwifurije ibyiza, nkwifurije amahoro y'Imana ngakomeze abane nawe. Ibyo ukora mu buzima bwa buri munsi birushaho kugenda neza cyane, ari nako Imana igenda biguheramo umugisha mwinshi cyane. Nk'ibisanzwe rero, nk'uko tusanzwe tubana mu biganiro bitandukanye, nguhaye ikaze. Niba ari ubwa mbere wowe ugeze hano tuganira amwe mu makuru abakomeje kugenda acishikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye umunsi ku wundi, nibyo ngenda gutegurira hanyuma nkabizana tukabiganiraho. Ushobora kuba rero wiriwe mu mirimo myinshi igiye itandukanye, ndabizi ko dukora byinshi bitandukanye, ntubone umwanya wo gusimbukira ku mbuga nkoranyambaga ngo urebe uko ibintu byiriye bimeze, ngo urebe uko amakuru yifashe. Hanyuma rero ukaza hano kuri Admount New ugasanga ibyo naguteguriye, ukagenda ubasha kumenya uko umunsi wiriwe ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye. Urumva ko rero ukanda subscribe ni iby'agaciro gakomeye, kugira ngo muri cya gihe utabonye uwo mwanya unyaruke uzubane natwe muri ibyo biganiro. Hanyuma rero nawe wakanze kuri subscribe, ndagushimiye cyane. Imana ikomeze iguhe imigisha myinshi, ariko by'umwihariko ku bantu tugenda tubana nkagenda mbibona bagatanga comment zitandukanye, n'iby'agaciro gakomeye ngenda mbibona, hanyuma tukagenda tuganira gake gake.
nyemerera rero twinjirane ku nkuru yacu nshaka kugira ngo tuganireho kuri uyu munsi. Ngira ngo nk'uko uri kubibona muri screen yawe, ibyishimo ni byose, akanyamuneza ni kenshi cyane nk'uko natangiye mbivuga. Uri kubona uburyo abantu bizihiwe cyane, bakabyina rwose ku rwego rwo hejuru nk'uko muri Vancouver byagenze. Ngira ngo niba warabikurikiye neza wabonye ko n'abantu icyo gihe naho bizihiwe cyane. Kuri uyu munsi rero niko ibintu byongeye bikaba, ibintu byongeye biba byiza noneho cyane. Abantu bitabiriye ku rwego rwiza, hanyuma barasirimba koko, barasirimba karahava. Dorcas we biranamurenga, afata ifirimbi atangira kuyivuza. Ntekereza ko aka kavideo nako ka trendinze cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bakagaruka bavuga bati Dorcas byamurenze, afata ifirimbi arayivuza cyane. Gusa nta nubwo bitunguranye, ni ibintu bisanzwe. Dorcas ndetse na Vestine iyo bakoze igitaramo barizihirwa cyane, bashimisha abantu nabo ukabona bizihiwe. Biba byiza cyane rero burya iyo uri mu kintu nawe ukakijyamo ukigiyemo we wese, apana kuba uri mu kintu ugasa nk'umuntu udahari, cyangwa se ugasa nk'umuntu ufite n'ahandi hantu ari, cyangwa se ibitekerezo bindi biri. Bisaba rero ngo wowe wese ukijyemo n'umutima wawe. Ibi ngibi rero Vestine ndetse na Dorcas barabizi cyane cyane, ntabwo ari ibintu tubabwiriza, basanzwe babikora kandi babikora neza ku rwego rwo hejuru. Bifashishije imbuga nkoranyambaga zabo rero, yaba Vestine ndetse na Dorcas na Irene Murindahabi ndetse n'ikinyamakuru cyabo cya MIE Empire, bakomeje gushimira abantu cyane, bababwira bati ni ukuri mwarakoze cyane komeza kubana natwe, ntabwo mwadutereranye. Haba abari mu Rwanda bagerageje nabo kugenda babafasha, cyane cyane ko n'abanyarwanda hari ubufasha nabonye bagenda babaha, haba mu buryo bwo kubamamariza igitaramo, mu buryo bwo kubabwirira abantu bari muri biriya bihugu, bagira ati Vestine na Dorcas bafite igitaramo aho ngaho hafi yaho ngaho rwose, muzagerageze musimbuke mugereyo, hanyuma bagahita babigira ibyabo. Ni ukuri aha hantu njye nkomeje kubonamo ikintu cyitwa urukundo, ikintu cyitwa ubufatanye, atari ko ngo umuntu muziranye, atari ko ngo umuntu mubana mu buzima bwa buri munsi, ahubwo kubera kwa gukunda Imana. Ibyo bigatuma rero tugomba kuba umuntu umwe, tugafatanya, tukamenya ko niba mugenzi wacu adukeneyeho inkunga runaka, tugomba kugira gutya tukayimuha, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane. Rero ni ukuri usibye Imana yonyine izihembera abayo, abantu bakomeje kwigaragaza, abantu bakomeje gukorera imigisha myinshi iturutse kuri Vestine ndetse na Dorcas. Byari kuba bibabaje cyane iyo baramuka bagezeyo ugasanga ikibajyanye ntabwo kiri gukorwa neza, ariko kuva bagerayo ni ukuri uko babitekerezaga byarenze nyine uko babitekerezaga. Hari igihe ujya gukora ikintu ukaba ufite uburyo uri gutekereza ko kizagenda, hanyuma rero wajya kukigeramo iyo ari ikintu cyiza, Imana irigaragaza rwose, bikagenda neza cyane kuruta uko nawe ubwawe wabitekerezaga. Ni ukuri bitewe n'ubwitabire bakomeje kugenda babona, noneho uburyo ababyeyi barimo bazana abana babo bakishimana cyane, ukabona ko abana babo babazi, abana babo bakunze, ni ibintu bidasanzwe ndetse batanatekerezaga ko bizaba gutyo. Rero amashimwe ni yose kuri bo mu buryo bukomeye kandi biranakwiye. Nanone bagaragaye bari kuririmba indirimbo yabo ya mbere twabamenyeyeho yitwa Nahawe Ijambo. Ni indirimbo bagarutse ku magambo arimo akomeye avuga ngo mureke nshime narabyemerewe. Iyi ndirimbo yabakoze ku mutima cyane, haba Dorcas ndetse na Vestine ndetse n'abari bitabiriye iki gitaramo. Ubona ko nabo rwose bafite amashimwe menshi, bafite ubuhamya bwinshi bwo kuvuga bitewe n'ibyo Imana yagiye ibakorera. Ariko mureke twiganiriremo gakeya cyane. Muribuka mu minsi ishize ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hari gukwirakwizwa amagambo menshi, haba abacantege, haba abantu benshi nyine bavugaga ibintu byinshi bitandukanye kandi bitari byiza kuri Vestine ndetse na Dorcas. Ndagira ngo mbibarize ku muntu wabikurikiranye akagenda bibona neza cyane, ntabwo uri kubonamo ko harimo imbaraga zo gusenga. Ahangaha nizere ko message wayikuyemo, nizere ko ubutumwa wabukuyemo bwiza kandi bwakubatse. Hahandi rero umwanzi Satani agutegera, agushaka ko ujya mu kibi, akwifuriza ikibi, Imana niho yigaragariza, hanyuma ikaza igahita itabara ako kanya. Ntekereza ko babandi bose bavugaga ibintu byinshi bibi bitandukanye, bahimbaga inkuru bakaza bakazikabiriza, bakajya bakoresha ama AI bagakora ama video mabi. Ndatekereza ko uyu munsi barimo barabona ukuri, bakabona ko ibyo bavuze byose byari ubusa, ahubwo basebeye imbere y'abantu.
rero nibavuga ngo Imana ntabwo ikora nk'abantu ujye ubyemera kabiri cyangwa se ujye ubyemera kenshi kuruta uko umuntu abikubwiye. Ntabwo Imana ikora nk'abantu, ibyo abantu bakwifuriza ntabwo ariko bigenda. Imana ifite uko yabipanze. Ni ukuri rero iyo witegereje neza ubona ko ibitaramo byose biri kugenda neza ndetse n'ibisigaye bizagenda neza. Hasigaye ibitaramo bigera kuri 3. Hari ikizaba ku itariki 8 z'uku kwezi, urumva ko hasigaye iminsi mike cyane. Hanyuma hakaba n'ikindi kizaba ku itariki 15 kikabera Edmonton, ari nacyo cya nyuma bafite gukorera muri Canada. Nyuma yaho rero mu minsi iri imbere bafite ibindi bitaramo bazajya gukorera muri Amerika, gusa ariko ho ntabwo amatariki aratangazwa. Rero nkanjye mba numva mfite byinshi byo gukomeza kuvuga, ariko nkabona iminota irimo iratugendana, nkabona dufite byinshi byo gukora, dufite byinshi byo kureba, nkavuga nti reka ngarukira ahangaha, hanyuma tuze guhurira mu bindi biganiro bitandukanye, izindi nkuru zitandukanye, umunsi ku munsi ujye ukomeza ubane nanjye. Imana rero ikumpere imigisha myinshi, wowe wahisemo kubana nanjye, ni ukuri Imana iguhe imigisha itagabanyije, ndetse n'ubutaha ujye ukomeza ubane nanjye muri byinshi tugenda tuganiraho gatanu ku kandi. Reka duhurire mu bindi biganiro rero bigiye bitandukanye. Ciao ciao, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.